yabaye mu masaha 11:20 ni imodoka iri mu rwego rwa Rava ariko ngo nimba bayita Hyundai simbizi. Hyundai. Abacuruzi b'utubari njyewe icyo nabona ni uko babahana by'intangarugero kuko kuvuga ngo barafunze ntibari gucuruza inzoga zabo ziracyacuruzwa. Batabahannye rero ni ukuvuga ngo bose bakwigira mu byabo izo nzoga nta kindi babibamare. Muri resitora harimo abantu bangahe? Muri resitora harimo uteka capati ngo n'umukera afite uri kunywa icyayi nibo barimo muri resitora mo imbere. Ngiye imanuka yabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa kane aho imodoka yo mu bwoko bwa Rava 4 yari itwawe n'umugabo ngo byagaragaraga ko yanyweye ku gasembo yari kumwe na mugenzi we ngo yari akase avuye mu muhanda wazwi nko kwa rwarakabije yagera muri kaburimbo rwagati ngaho gukomeza bikanga biturutse ku isindwe nk'uko ababonye impanuka babitangarije BTN TV. Aba baturage bavuga ko biteye isoni n'agahinda kubona bivugwa ko tubari dufunze ngo ariko nyamaruka ubona ubusinzi bugenda burushaho kwiyongera. Mu gitondo ngo saa 12 n'igice niho umugabo yari ari kuva mu muhanda w'ibumoso azamuka. Mu kuzamuka yari ari ku muvuduko munini akase rero mu gukatakata na kubita hano. Ubwo nyine urabona ibyabaye yatwangirije. Bamwe tubuze akazi abandi dusubiye mu rugo ariko nabwo twavuga ko ari ikibazo kuba umuntu ubona yasinze mu gitondo. Nyine icyo ni ikintu gitangaje kubona umuntu muri korona. Yohana saa 12 niwe yari azinywera mu rugo akajya mu kazi yazinywereye nabyo biratangaje. Kuri ibi byabaye murasaba iki kugira ngo byibura hirindwe ubusinzi nk'ubu ugereranyije bwo ibyangiritse birangana iki? Yohana urabona nyine harimo sero hepfo yaho iyi ni resitora yadufashaga kubona ibya saa sita ugereranyije ni byinshi ushobora gusanga bihagaze nka 8 million. Kongera gusana no kongera gusubira mu mirimo. Uwo muntu wagonze muntu muzi? Oya, ntabwo nabashije kumumenya kuko natinze kubyuka tu. Nageze hano bikerewe. Ese murahamye ko uyu muntu yari yasinze? Polisi nayo yamujyanye ivuga ko yasinze. Tanze ikimenyetso yuko hari nyine hari abari guca muri humye bagakora ibidakwiye. Kandi ugereranyije amategeko hari abayarengaho tu ariko nabyo bigomba gusubirwamo bakareba uko bigenda gahoro gahoro. Oya, ikigaragara cyo ntabwo wavuga ngo ubusinzi ntiburiho kuko aho yari aturutse yinjira umuhanda akajya kugonga inzu ntabwo bivuga kuko atari umusinzi kuko nuko yari ahagaze byonyine byagaragaraga. Ni uko nubwo bavuga ngo utubari turafunze ariko ntabwo turafungwa n'ubundi sana umunota barakora. Uko yaraturutse mu muhanda wo kwa rwarakabije akata imodoka nkaho yakomeje kaburimbo ngo azamuke ajya kwinjira mu nzu. Ese iyi modoka yari irimo wenyine? Bari babiri umwe ahita acika arirukanka umushoferi niwe wasigaye baramufata nawe yari agiye gucika. Yabaye mu masaha 11:20 ni imodoka iri mu rwego rwa Rava ariko ngo nimba bayita Hyundai simbizi. Hyundai. Abacuruzi b'utubari njyewe icyo nabona ni uko babahana by'intangarugero kuko kuvuga ngo barafunze ntibari gucuruza inzoga zabo ziracyacuruzwa. Batabahannye rero ni ukuvuga ngo bose bakwigira mu byabo izo nzoga nta kindi babibamare. Yabaye amasaha 11:15 kuko nibwo nigira aha ngaha nageze aha ngaha saa 11 zuzuye haciyeho iminota 30 umuntu yaturutse rwarakabije arimo ahinguka mu muhanda agiye kujya mu muhanda hagati aho yagakase agabanya umuriro we yagiye gukata ahubwo kugabanya umuriro yongeza umuriro aba kugira ngo akagarure ipine biramunanira abapanze umuhanda ahita agonga iriya nzu abari barimo bahise ko bahungira mu byuma bya kirimo noneho bagaruka umwe asohokamo umwe wasohotse nyuma niwe igikuta cyaguyeho arakomereka ariko ntacyo yabaye. Iyi mpanuka ubona yatewe ni iki? Nyine nayibonye ni umuntu wabuze kontorore nta kindi kibazo cyabayeho si abantu benshi bari mu muhanda nta n'imodoka nyinshi zaba ziri mu muhanda we nyir'ubwite niwe wabuze kontorore ko yagarura imodoka ngo ayigusubize mu muhanda nyawo. Abaturage bati yari yasinze byaba ari ukuri cyane
gusinda yari kumwe na mugenzi we bwo gusinda bari basinze pe na n'umutekano abashinzwe umutekano bahageze basanga yasinze byo umutwana ubwo yabuze kribre ku cyo giti gusa baje nyine bahita bamutwara polisi niyo bamutwaye polisi y'umurenge niyo bamutwaye yashinzwe umutekano mu muhanda we yaje isanga bamujyanye icyo bakoze bapimye bamaze gupima bara nuko byagenze nyine bahita barigenda restaurant harimo abantu bangana restaurant harimo uteka capati ngo n'umukera afite uri kunywa icyayi nibo barimo muri restaurant mo imbere kuvuga ngo ni umushoferi wazamukaga nyine mu gihe cyo gukata yari yasinze abarengemo hano zawesanga ni nka saa kumi n'ebyiri hafi aho ngaho mukerera birashoboka ko umuntu yasinda mu gitondo bakeretse ko baba bayafite bagomba gusinda ariko sinibaza n'aho akabari kaba kagafunguye kaba kare nuko uragira ngo kuri ubu mubona hakorwa iki kugira ngo hirindwe ibibazo nk'ibi ngibi cyane ko utubari dufunze mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya korona virusi njyewe uko mbyumva kubera ko hariho n'ubuyobozi mwakaze umurego ukajya mureba utwo tubari dufunguye njyewe niko mbyumva uyu mushoferi mwamumenye numva atuye hano hepfo gatoya niho yari akuye imodoka niho atuye ubundi yitwa nde ntabwo nzi izina ryewe urakoze cyane urakoze iyi mpanuka yagonze inzu yakorerwagamo salon de coiffure ndetse na resitora byari bibangikanye kugeza kuri ubu ngubu ibyangirikiye muri iyi mpanuka ntabwo byari byamenyekana ngo usibye umusore umwe watekaga capati muri iyi resitora wajyanywe kwa muganga nawe ubundi ngo ibindi biracyakusanywa ubwo twakoraga iyi nkuru polisi yari itaradutangariza ibijyanye n'icyaba cyateye impanuka gusa ubwo aragira icyo badutangariza tukaba turaza kwibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.